muraho kangahe mwabakobwa mwe mubonanye abamasera ijipo ziriho pasura amakanzu yuzuyemo pasura bareba mu ntege no mu bibuno uretse bo ari bori natwe abakagombye kwiyubaha n'ibandi harya ngo muri kwanga za rukubita ihuku rukubita imbwa dore rukubita imbwa zikagenda muraho neza bene iyi myenda ni originali yitwa ngo ntumbiteho mukiza imyenda iratangira umwana w'intama Yesu agakatira iwawe uyu mwenda wawunganya iki uretse kwambara ubusa abasore bari kwambara ubusa sanga yambaye ngo ni icupa uri umukirisitu ry'igaburo ryera ujya mu icupa koko wishyira mu icupa ubwo se uzajya mu ijuru gute warageze mu icupa muraho ubuse nujya mu icupa byeri bazayishyira he urwarwa ruzajya hehe mitsingi bazayishyira hehe abasore bari kwipakira mu macupa muraho ujya kuryama ukamanura wenda bita mustikeri kandi uri umusore ukajya kwihisha akantu katangana n'urwara kitwa umubu atuma ubutanyica buriya urumva ukaze koya mu busore bwawe urumva ukaze uri uwa fake niba ubona umubu ukihisha hunga icyaha hunga urupfu rwa kabiri iwe wahanitse ikirere nta muntu ubigizemo uruhare dore na niyi sange kiraduhangukira kuko kubaka kwawe gutandukanye n'uko ikiremwa muntu ni wewe waremye ubutaka ndituzi iyo wabuvanye ni wewe waremye amazi ndituzi produit chimique wakozemo amazi ubwo ni ubuhanga wihariye haleluya ni wewe waremye inyamaswa urema abantu turi ibibumbano by'intoki zawe wera haleluya turaguhimbaje Imana ya Aburahamu iya Isaka na Yakobo iri kumwe n'ibizima aho bahora bagutaramiye bavuga ngo urera cyane uri uwera uri Jehova Rafa uri Jehova Yire uri Adonai ni wowe ugendera hagati y'ibitereko by'amatabazi ni wowe ufashe inyenyeri ndwi mu kiganza cyawe ni wowe wiyita amena uri Uwiteka na Satani arabizi kuri Imana oya ntago yakwitwa Imana kandi azi ko mu ijuru hari Imana nawe aguhindira umushyitsi nawe agira ubwoba yakubonye yakumvise agira ubwoba arahunga abadayimoni baragutinya uri uwera haleluya duciye bugufi ku birenge byawe mwami w'abami wirengagiza intege nke za buri wese uri hano hantu wirengagiza ubupfapfa n'ubupfayongo ijisho ryawe riturebana imbabazi hano Nyamugari muri iki gihugu cy'u Rwanda muri Afurika kuri iyi si nyemerera ijisho ryawe riturebana imbabazi duciye bugufi uwambaye kubura no gupfa riziki umeze nk'urunya mu maso yawe wa munyorogoto nahageze ngirira neza Uwiteka yewe mwana w'intama w'Imana duciye bugufi ngo ubugingo bwacu buhubwe igiciro cyinshi mu maso yawe amazina yacu yongera aboneke muri cya gitabo ntihagire n'umwe ureba nabi imbabazi zawe zigotura urusengero abamarayika baruzenguruke Satani turakwirukanye dayimoni turabatwikisha umuriro w'Imana myuka y'abarozi dufashe miri bitavuga Imana ibyarwanya Imana bitwikirwa aha hantu migambi ya Satani buriremo urakoze cyane urakoze tuguhaye karibu mwami w'abami tugukomeye amashyi uri mu ijuru akira amashyi abahabwa abami bo mu isi twabakomeye amashyi nawe akira amashyi akira impundu z'ababyeyi wicaye ahirengeye aheraho mu ijuru icyubahiro kibi cyawe urakoze Mesiya none n'iteka ryose amen haleluya mubanze muri byose bisabiraga serivisi mumpera Imana yo mu ijuru icyubahiro Yesu ashimwe Imana ibamera umugisha ashimira Imana ko ikomeje kubana nanjye Yesu ashimwe ndashimira Imana iyi minsi ntago ndinda mu buhamya muhumure
yewe abantu benshi bakunda gushima Imana yabakoreye ibintu bikomeye bigaragarira amaso y'umubiri, binyuze umubiri. Amazu, amamodoka, kurira indege, kugenda amahanga, kwambara neza ngo nk'ibigori. Ariko ngewe ndashima Imana. Imashimwe yanjye inshuro nyinshi ni mu makuba n'ibyago. Imana nk'izi nzu z'imbohe zingeraho zikanyoberwa bitewe n'ubutumwa mvuga. Yesu ashimwe. Impfu zangezeho, amarozi, ndogesha Tanzania, za Uganda, Kongo, ngenda mura n'ibintu kuva ndi umwana mu buzima bwanjye. Namye mura n'ibintu bikomeye, hari n'ubuhamya ntatinyuka kubabwira. Nagiye mura nabyo uretse ko atari byaha, ariko iyo ndi kumwe n'abantu bakeya nko mu kagurupe ndabaganiriza bene data. Ariko naje kugira ikibazo mbaza Imana, ndayibaza ni kuki abantu bagukunda bakakubaha aribo bahura n'amakuba n'ibyago, ubukene, inzara, gupfusha, barakora ntibigenda nk'abandi, buriya ubiterwa n'iki? Kuki utabarwanirira nk'Imana? Iransubiza ngo mwana wanjye, iyo ufite ubutunzi bwinshi ukagira umwana ukunda cyane, ntumujyana mu ishuri rihenze? Ni yego. Irambwira ngo nanjye abo nkunda cyane bajyana mu mashuri ahenze kandi nta gikoresho bajya babura. Yesu ashimwe. Ni birebire Imana yagiye imbwira utuntu twishi, ariko aho ngaho nawe urabyumva kujya mu ishuri rihenze ry'Imana. Amen. Naje kugira ikibazo cy'abakozi b'Imana bakorera ibyaha mu murimo kandi Imana ikabashyigikira. Agasambana, yahanura ibyo ahanuye bigasohora, akabwiriza rwose igiterane kikaka, kandi ari umusinzi yarataye urugo afite nk'abagore 3. Mbaza Imana nibyo ubiterwa n'iki kuki ubashyigikira? Ariko yari imbwiye ngo ninyibaze ikibazo maranye iminsi mu mutima. Igiye kunsubiza irambwira ngo mwana wanjye, umuntu aje kugusaba isuka ngo ajye kuguhingira umubyizi w'ubusa, wayimwima? Ngo ahubwo umurebera isuka nziza ngo aze kuguhingira hanini. Imana irambwira ngo kandi umwana wo mu rugo n'umukozi wo mu rugo baratandukanye. Ngo umukozi nawe yakora neza akanezeza abashebuje, ntateze kuba umwana wo mu rugo. Ibyo abakorera ateganya ni ibihembo muri urwo rugo. Amen. Ngo umwana uko yakora kose ku kwezi ntabwo yishyuza, kuko ibiri mu rugo byose aba ari ibye. Ubwo rero niba uri umukozi wo mu rugo cyangwa uri umwana wo mu rugo, nabyo urabyumva. Yesu ashimwe. Hari utuntu twishi umwuka yagiye anganiriza. Ndashimira Iyera ngo ndakuvuga ko ndi umukobwa ukuze, agakecuru ka Yesu, kandi gakunda kuvuga ko nge ntago ndi ku isoko. Oya, byararangiye, Yesu yarabifashe, byararangiye. Amen. Oya, nitabye Imana, ndasiganirwa ubwami bw'Imana. Amen. Ibyo bintera gukorera Imana neza n'umutima wanjye wose, kandi bintera kudatinya ikitwa ikiremwa muntu. Ntago nkorera Imana nibomba reka ngo ndebe ko wenda nahabukura umugabo. Oyi. Iyo nyuguti irashaje, kuko hari abatubanjirije bagezeyo. Yesu ashimwe, batabarutse amahoro. Kubw'ibyo rero, amen. Haleluya. Ushaka ni byiza, kudashaka nabyo ntabwo ari ishyano. Bibiliya iravuga ngo ni na byiza kurutaho. Amen. Ubwo rero uba uri umukobwa, uba uri umusore, korera Imana utuje. Kuba utarashaka ntabwo ari ishyano. Imana ikora uko ishatse. Yesu ashimwe. Yaba ari ibintu bikaze ku Mana, n'umwana wayo iba yaravuye mu isi yaramukingiye. Urebye imirimo Eliya yakoze, ntabwo Imana yari kumuvanira mwaho. Yeremiya iba yaramupangiye. Yohani wabatije Yesu Kristo yari kumushakira umwana uhiye. Yaba ari ibintu bigaragara nk'ibikaze. Yesu ashimwe. Hari igihembo cy'ingenzi. Nukuri Yohani bundi bajugunye ku kirwa cy'Ipatimo, bamuvanye mu ngunguru yuzuye amavuta. Ntabwo Imana yari kumukurira mwahita mushakiye nawe banja numva ngo ibyuki ibintu nk'ibyo. Nawe yari kumurebera umgoze akareba ngo nk'inyana yo mu ruhongore. Ariko hari ikibanza ku Mana mbere na mbere, ubwami bw'Imana. Haleluya. Ubwami bw'Imana. Twigarukire dusome ijambo ry'Imana riboneka mu rwandiko Pawulo intumwa yandikiye Abaroma. Amen. Abaroma igice cya 8 umurongo wa 12. Urwandiko Pawulo intumwa yandikiye Abaroma. Ariko ubundi hano hari abantu bari hano tutaziranye.
bahira hejuru tukareba. Ntago muri benshi. Amen. Tuzamenyana ubundi nibigera. Urwandiko Pawulo numwandikiye Abaroma igice cya 8 umurongo wa 12 twahageze. Amen. Haragira hati, nuko rero bene data turi mu mwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Amen. Nuko rero bene data turimo umwenda ariko si uwa kamere y'imibiri yacu ngo dukurikize ibyayo. Siko ijambo rivuze. Iri deni ntago ari rya Gisozi. Iri deni si irya hano Nyamugari ku rusengero. Si umurenge sako ubereyemo ideni cyangwa banki runaka. Niba ufite ayo madeni uyishyure, ariko nanjye ndakubwira ideni rya hano hejuru mu kirere. Amen. Nuko rero bene data, niba ari ikintu gihangayikisha, burya n'ideni rirahangayikisha. Uzi ko ubasha kugenda wagera hano hepfo warugiye kujya ku muhanda wa kaburimbo, wabona umuntu ubereyemo ideni ukajya kubebera ukazenguruka, ukajya guca kure kugira ngo utahura n'umuntu ubereyemo ideni akava ahakwishyuje. Amen. Hano harimo abantu bakuze, harimo abagabo. Uretse kubeshya baguhaye urwandiko nka banki urimo ideni, kredi ya banki, bakakubwira ngo mu cyumweru gitaha tuzaza guteza ibyawe. Ni ibihe biryo warya bikakuryohera ufite ideni uzi ko bazaza guteza ibyawe mu cyumweru gitaha? Ni ibihe biryo umugore yateka ukumva uranyuzwe? Amen. Ngira ngo na nijoro uryamye ukibuka ko mu cyumweru gitaha bazaza guteza, washigukira hejuru nk'umurwayi w'igicuri. Byaguhangayikisha kugiye gukozwa isoni. Muraho. Nange rero ndavuga ku ideni rya hano hejuru. Ndabizi abenshi mwicaranye ahangaha imvugo yitwa amasezerano. Turi kumwe? Abandi buri kuri wivovotera Imana, wenda navuga gutyo ukavuga ngo ideni ifitiye Imana ni irihe. Kabandi yabahaye amazu, abandi yabahaye amamodoka, abandi yabambitse nk'ibigori, abandi yabahaye amanuza, amaburuse, barize, amavisa, bamwe bagiye Burayi, abandi n'abacuruzi bakomeye nkawe Denidis, abandi yabahaye kubaka bakora amakwe, abandi yabahaye kubyara baraheka. We ideni ufitiye Imana ni irihe? Ko wahuye n'iminsi. Muraho. Ariko iri jambo rivuze twese, nanjye urisomye. Nuko rero bene data turimo umwenda ariko si uwa kamere y'iyi mibiri. Twese nani inyuma mu bayobozi nabo bafitiye Imana ideni. Muraho. Ko utangira mu kwezi kwa mbere ugenda ukabona ugeze ku tariki ya mbere, ukabona ugejeje 31 z'ukwezi kwa 12, unyura mu tuyira n'imihanda, imoto zikunyuraho n'amamodoka, turi kumwe, ukabona umwaka urashoje ntano rirakuvaho. Iyo Mana ikurinda mu mihanda ntihagire isere rigukubita hagati y'imodoka wenda ngo zigukuraho amaguru, ubona Imana ikurinda igucike. Niko ye. Ntimubona abandi bagenda bakuruza ibibuno, wewe ko ufite amaguru wahaye Imana iki? Muraho. Kuba udasara, umwuka w'ibisazi uyobewe ahantu uba, Satani ayobewe ahantu ushyira umusaya. Muraho. Abadayimoni barusha imbaraga. Ayiwe, mwabagabo ugira ngo kwambara ubusa ukiruka birakomeye. Muraho. Turimo umwenda ariko se ko Imana ikurinda guhera ku ya mbere, umwaka ukarangira ugafata uwa kabiri. Bene data turi kumwe, umaze iki imbere y'Imana? Ikurinda amanywa na nijoro, ukaryama udasenze. Inshuro nyinshi bamwe baryama n'ibyaha, karyama na kwikinisha. Iwawe hakarara abacuraguzi, bahamagara za nyiramishogoro bande bose. Imana ikakubambira amahema, bakohereza amahembe ntagufate, kandi wararanye ibyaha, waraye udasenze. Imana ikurinda igucike. Amen. Turimo mwenda ariko so wa kamere y'iyi mibiri. Yesu nashimwe. Icyambere, zirikana impamvu Imana iri kukurinda muri iyi minsi n'iki gushakaho. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana,
twumva icyo n'umuhanuzi Yesaya ari kuvuga kuri rideni. Mwebwe abaje guterana no gusenga uyu munsi, wenda waje wifitiye ibindi byifuzo, mwibeshya ko Imana ari itanga amasezerano yonyine, namwe murayatanga. Iyo wahuye n'igise cyagufashe ugakanura amajisho, utangira kwemerera Imana ibintu udashoboye. Nunkiza mu gihe cyagiye gise kirekuye, wite nunkiza, umva uramutunkijije bya sibyo nzagukorera. Muraho utangira kwiyemeza, uri mu kaga amazi yakugeze mu ijosi, wiyemeza ibyo udashoboye. Imana uyipangira amasezerano. Twikomereze umuhanuzi Yesaya igice cya 5 umurongo wa 1 kugeza ku wa 4. Haragira hati: reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira, arurimburamo amabuye, aruteramo insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu, ariko rwera indibu. Yemwe mwa baturage b'i Yerusalemu mwe, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize njyewe n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari ngwiriye gukorera uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indibu? Mwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Mwumva ubu buhanuzi umwuka w'Imana tugejejeho. Umukunzi wanjye yari afite insina y'umuzabibu y'ubwoko bwiza cyane. Imana ijya kuguha agakiza, yakwitegereje aho uvuka muri bene wanyu, isangura ubwoko bwiza. Nubwo abantu twagupfobya, ariko Imana yari yakwemeye. Amen. Yari yanagushimye ngo nuko iyi si nirayizana, iyitera mu murima urumbuka. Ndagira ngo mbabwire ngo imirima yose siko yera, hari n'imirima yo ku gasi. Ndabeshya? Haleluya. Ye baba we, hari imirima, hari imisozi. Nkanjye nagenze igihugu cyane, hari aho nagiye ngera ugasanga umusozi ni ishinge gusa, nta n'isina, nta nturusu yahagararaho, ari imisozi ibereye aho. Hari naho bafumbira ariko bikanga, bikarumba. Hari imirima itera, hari n'iyera bitagombereye ifumbire. Amen. Twajyaga ikibeho kwa nyina wa Jambo, kiri uwo kwa padiri. Yesu ashimwe. Tukagenda urugendo rw'iminsi n'uwa 5, tukagera tuvuye iwacu ku Gisenyi, birenge bikabyimba bigatutikakazamo amazi, ku buryo ukandagira ukumva ni nyamukandagiza hasi. Yesu ashimwe. Tukagenda tukagera ikibeho, tukarinda dutaha tukagera iwacu, ariko igitangaje habe n'umuntu wumvaga Bikira Mariya amubwira ati mwana wanjye nakubonye. Hari imirima itera. Amen. Birenge bikabyimba bikazamo amazi, tukagenda turamutsa Bikira Mariya inzira yose. Ndakuramutsa Mariya ujine aho tunyuze hose. Amen. Ariko habe n'inyinya kababwira ati bana banjye igihe mwandamukirije nababonye. Amen. Natuye ari Nyamirambo Biryogo. Yesu ashimwe. Nabaye no kuri 40, Imana ari yihanjanye kujya kuhaba. Yesu ashimwe. Ariko bene data nabonye n'imisengere ya bene wacu abasilamu, basenga igisiba cy'ukwezi kose, akubita imbanga hasi karindi b'umukara, ariko kubumva yuzujwe ngo avuge ngo zibuse. Ndakurahiye hari imirima itera. Yesu ashimwe. Uretse kubeshya ya masengesho aba bari abasilamu bakora, tuyakoze mu izina rya Yesu, abapantekote ukwezi kose, abakuzura umwuka wera banganike, tukayubahiriza. Yesu ashimwe. Uzi ko iki gihugu hari byinshi byahinduka. Rura rugenda abakatolike bakora bagiga ikongoro, abapantekote turukoze, imitima itegamiye ku butunzi, abagabo abagore n'ibindi. Natwe icyerekezo ari kubwira umwami Yesu ko dushaka ijuru. Turi kumwe. Twava hano i Kigali tukagera i Muhanga, bamwe batari kugendera mu mwuka. Bazajya kugera i Butare, Imana iri gutanga promotion bamwe baguruka. Bamwe twakwisanga igikongoro. Amen. Haleluya. Reba abahamya ba Yehova
uburyo bavuna ku nzu n'inzu. Uyu murimo abarokore tuwukoze. Yesu ashimwe. Tubwira abantu ko hariho ijuru, bazajya mu ijuru natwe tukagira ishyaka. Bene data, abahamya ba Yehova hari ijwi rimubwira ngo ndi kumwe nawe, ariko twebwe hari Imana ikubwira ngo nzakujya imbere ahataringaniye ngende mbaringaniza. Imana ikwemerera kukujya imbere kandi nta naho wagiye, nta n'umurimo, habe n'umuntu uba wararitse ngo byibuze aze mu rusengero yumva ijambo ry'Imana. Muraho, hari imirima itera awuzana. Bene data, kuvugana n'Imana twebwe abapantekote bigombera umunsi wose, n'aka kanya yakururuka. Twigarukire. Amen. Ayitera mu murima uromboka, arayitabirira. Imana iratabira. Amen. Ndagira ngo nkubwire ngo ababigisha bakunyura imbere, aba bahanuzi banyura imbere yawe buri munsi batambuka umwaka ukarangira, abavitanga ku Gisenyi hehe hose Kibungo banyura imbere yawe, aba bahanuzi Imana ibiri gutabira ngo utazagira icyo witwaza. Bene data, barahindaguranya abarimu, abapasiteri, abashumba, Imana ibiri gutabira. Wajya kubona ukabona ko ivuye Rubavu, ivuye Butare, ivuye cyangwa ugija gukora umurimo ahantu, ivuye Imana ibiri gutabira. Yesu ashimwe. Arawutabirira, akora akazi ko kurimburamo amabuye. Ndagira ngo mbabwire ko Imana yaturimbuyeho amabuye. Amen. Andi harimo abagore hano ndikubonamo ababyeyi bakuze. Mama, kuki utambaye akanigi? Ni ubukene? Wagize ubuzahare? Buriya mu bushobozi wakabura? Oya, wabura yo kugura ishenete cyangwa amaherena? Ese kuki utadefiriza ukireho meje? Warayabuze? Nibibuye yaturimbuyeho amabuye. Amen. Haleluya. Ese nabarakaje? Ikomereze. Hari ibintu Imana itigeze yemera. Turi kumwe ko biturira umwanya. Reba umwanya wo gufata umunsi wicaye muri saro baguhambira. Mu cyimbo cyabyo yabishatse ngo iyo minsi yo gupfa ubusa tuyishakemo imirimo myiza. Amena. Bibiliya iravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakishe kwitukuza. Hano harimo abakobwa, kuki mutasize utuntu ku munwa ngo igende itukura isa n'uw'umununi? Kuki ntabyo mwashyizemo? Yaturimbuyeho amabuye. Ayo mpamvu tudasiga inzara irangi. Ibi ni ibibuye Yesu yaturimbuyeho. Yesu ashimwe. Sange wambaye kora akamini, ngende urambuye intoki, ntabwo wasiga inzara irangi ngo ugende uhinnye. Reka da ni gutya ngadendo, kandi barabigendera biravunana. Ibi babyita amahirwe ya nyuma. Muraho, nugushakira mu mahirwe ya nyuma. Twikomereze. Uretse kubeshya abapantekote tugira amahirwe ya nyuma, tugira amahirwe ahoraho kuko dufite Kristo uhoraho, dufite umwana w'intama. Ntabwo tugira amahirwe ya nyuma. Haleluya. Twigarukire. Imana hari icyo itakoze, ariko uretse natwe n'abagabo yabarimbuyeho amabuye. Kunywa itabi, za byeri na mitsingi, mu cyimbo cyabyo ugura ikiro cy'isukari urugo rwose rugasomaho, kandi nta mugabo ugwa mitsingi ngo anywe icupa rimwe. Ariko ikiro cyose uri umugabo wararukinyoye ukakirangiza iwawe, uzabaze iyo nda ntabwo umugore yazayishobora. Amen. Haleluya. Aturimburaho amabuye. Yesu ashimwe. Amaze gukora ako kazi. Amen. Ariko yaturimbuyeho ibibuye. Singabo inyuma ba pasiteri na ba mwarimu, uwamuhereza ivide rya mitsingi ngo arigerane Nyabugogo baramuhereze miliyoni. Nta n'inzoga irimo yabishobora. Abakubona bose bakumirwa. Muraho, yaturimbuyeho amabuye. Amen. Haleluya. Arangije gukora ako kazi, nuko ngo yubakamo inzu y'amatafari ndende, icyo bita gusumbishwa abandi. Ubu yikora rimwavaha mwaje Cyangugu, Ibutare, mukandika ati tuzabasura bene data inshuti z'umusaraba n'ikimasa bakibaga, bakavuga ati bene wacu, kandi nta mwene wanyu uriyo. Kubera iki? Mugiye muri inzu y'amatafari ndende. Yesu ashimwe. Mwaje ibyumba
za Gatuna n'umupaka, bene data barambuka bakajya mu bindi bihugu bagasanga inshuti z'umusaraba. Nta kibazo cyaho kuba, kuko Imana iba yabiteguye, kuko mu gihe muri inzu y'amatafari ndende. Yesu ashima. Amen. Arangije kubaka ibi byose, uretse kubeshya ni Nyamugari, nubwo naza nimugoroba abantu harimo abantu benshi, sibwo bwa mbere nje, hari ubwo ari n'ubwa kabiri, ugira ngo napfa kuburaho ndara kubera inzu y'amatafari ndende. Atari uburanga mu nca, si amashuri, sina kandi kazi, ahubwo ni inzu y'amatafari ndende. Kandi nje iwawe wanakwikopesha, ntabwo wamba ibitagira amavuta. Wavuga ati umuntu w'Imana araje. Haleluya. Ashyiraho inzu y'amata gusumbishwa abandi. Amen. Ariyo mpamvu uzahura n'umurokore afite Bibiliya ukumva unyuze ku musinzi ngo mudusengere. Wanyura ku mukatolika ati buriya mwadusengeye. Wanyura ku muntu unyuza ngo buriya mwatuzirikanye. Kangahe mwumvisha abantu babwira abasilamu ngo mudusengere? Ntibasenga 5 ku munsi. Muraho. Kangahe ubona umuntu afite ishapureti mudusengere? Ariko twebweho kuko bazi ko hari inzu y'amatafari ndende. Abo hanze badufitiye icyizere 100% ko duhura n'Imana rurema. Mudusengere, muyitubwirire we, mutugerereyo. Abapagani badufitiye icyizere ko duhura n'Imana. Haleluya. Amen. Turiho inzu y'amatafari ndende gusumbishwa abandi. Haleluya. Nta mafaranga ufite ariko kumva ari wese aragusaba. Urumva dufite ibyo dutanga, dutungishije benshi, tugaragara ngaho tugayitse, ariko dutungishije benshi. Gutambuka ku bantu gusa bakurana na Bibiliya ati nyabuneka mudusenge. Si buriya mwadusengeye? Muraho. So mubwira ati kwa kangahe ariko mujya mudusengera. Amen. Haleluya. Arangije, urumva uyu mushinga w'Imana ni originali. Irangije ngo muri uwo murima icukuramo urwena muri uyo murima, ngo yarucukuye afite icyizere 100% ko uru rutoki rugiye kwera ibitoki, ntabone naho abishyira. Vuga ati umugabo utarara mu kabara anywa inzoga, umugabo utararafana Rayon Sport, za Manchester na za PL zose, birumvikana azajya aboneka mu rusengero. Amafaranga yakagiye mu mupira byibuze azajya nogira no mu bitaro, abarwayi baboneho agasukari. Aya mafaranga yakagombye kujya gukoresha Madrid, azajya agera no mu nzu z'imbohe. Yarazi ko agiye kubona ibitoki akazabura habikwira. Ariko dore ikibazo, aranyarukira mu rutoki, aranyarukira muri korali, agasanga ari intambara ni zose, amagambo macakubiri n'inzangano nta wasura undi. Yanyarukira ahandi agasanga n'amakimbirane mu bakirisitu, agasanga bamwe n'abajama, abamanyura amazi, abasinze njyaya, abasambanyi. Uko aje gushaka agatoki agasanga abagore bamwe bararya imifuko y'imiceri byabananira bakabimena muri pubere, baturanye n'abatindi batabadahiraho. Kandi Imana yaraguhaye umufuko w'umuceri, birirwa ubyinira ahangaha ngo iguhe umugisha, w'igisi kuri igisambo. Muraho neza, iguhaye umufuko w'isukari kabishwe mu rwara za diyabete. Nukuri kose koko ugotomeye umufuko wose boshyisiha murinze murangiza, muraje hano ngo nibagusengera iguhundi w'igisi wagisambowe. Koko mufuko wose 25 kilo haburemo n'irobo waherezaho umutindi. Yesu abure gusoma kuri yo sukari. Muraho. Koko uburi umuntu Imana yagiriye neza, muririmbana muri korari, umukire nabyara ufata imodoka upakira ibitoki, imiceri, ibiki byose ujya guhemba umukire, umutindi nabyara mu muhorohoze tarapfapfuye. By'ubushuti biragoye. Muraho. Nari mbiringiyemo kwera inzabibu ko muzera ibitoki, ariko uko nyarutse sanga ni ibikoma gusa. Nuguhimbaza ngibi byo dusigaranye, nta musaruro, nta gatoki. Sanga ibigore biraca inyuma y'abagabo,
yakubakiye abandi bakobwa yarabahejeje iwabo. Hariyo abakobwa bahendahenze Imana, ariko se agatoki gusangana muri urwo rugo nakaye kubiba amacakubiri k'umugabo ahangayitse ku bwawe. Muraho abiwabo umugabo baraza umugabo ntasinzire. None se yewe muramukazi yakora ku gitenge induru ikakora ku munwa ngo imyenda yose yashaje. Ese ko none se yewe ko yaje ibitenge byose akabimara kandi ari kamwe yakozeho. Imana yakujyanye ngo itabaza ngo babere umucyo. Iyo famiye nubwo ari abapagani barakwanze, yakujyanye ngo uberere urukundo, yakujyanye yo ngo bagaragarize ko uri mu mwuka w'Imana, bivuze bahinduke. Ariko dufite ikibazo cy'ibigore by'ibirara. Muraho nari niringiye mugore wambara ubusa, sanga mu ngo bambaye za mini, urushije ikimara ijya gutega nijoro witwa ngo uri umukristo. Amen. Ko Imana yakubakiye icyo yibagiwe gukora ni ikihe? Ko umugabo yakwemeye ko atakwanze. Bene data, urinda wambara ubusa no muri kariti uri umubyeyi, uretse kubeshya umusaro wawe ni uwuhe ku buryo ugenda wanitse amabere? Muraho nari niringiye. Ariko tutagiye kure, bene wacu tujya tubona abasilamu. Muraho kangahe muhuye nabo habe no mu bukwe bambaye amasengeri. None dutunze abagore babajamo, sanga yambaye isengeri amabere yose ari hanze. Kandi ubwo ngo umurokore wuzura umwuka wera. Ibi bikabyo barabigira. Ibi bintu urabibonana, ariko bibwiriza kwiyubaha bakagaragaza uwo bakurikiye. Muraho kangahe mwabakobwa mwe mubonanya abamasera ijipo ziriho pasura, amakanzu yuzuyemo pasura, bareba mu ntege no mu bibuno, uretse bo ari bo natwe abakagombye kwiyubaha ni bandi. Harya ngo muri kwanga za rukubita ihuku, rukubita imbwa, dore rukubita imbwa zikagenda. Muraho neza. Bene iyi myenda ni originali, yitwa ngo ntumbiteho mukiza. Imyenda iratangira umwana w'intama, Yesu agakatira iwawe. Uyu mwenda wawunganye iki uretse kwambara ubusa? Abasore bari kwambara ubusa, sanga yambaye ngo ni icupa. Uri umukristo ry'igaburo ryera ujya mu icupa, koko wishyira mu icupa, ubwo uzajya mu ijuru gute warageze mu icupa? Muraho ubuse nujya mu icupa byeri bazayishyira he? Urwarwa ruzajya hehe? Mitsingi bazayishyira hehe? Abasore bari kwipakira mu macupa. Muraho nari niringiye, nari mbiringiye kuri urutoki ruzera inzabibu, ariko ndi gutungurwa n'indibu. We indibu zabaye indibu, nta mpinduka, nta gatoki. Muraho neza, turi mu mwenda. Muraho maze tukagira amabandi. Imana yagutiza akazi muri kompasiyo, abo kumenya imfubyi, abapfakazi, kandi ugasanga ikintu gikorayo ni ikirokore, agafata abana be akabandika mu cyimbo cyo kwandika imfubyi. Ugasanga umuntu aje gushima Imana ngo yari yaramubwiye inzu yayimuhaye, ari imitungo y'imfubyi yishyizeho. Muraho iguhaye akazi, ubu muri kurana harimo abafite diplome ngo barashaka akazi, ikujyanye mu rukiko, mu bucamanza, mu buyobozi bwa leta. Ntutinye kurya ruswa kandi warariye igaburo ryera, warumvisha ubutumwa bwiza. Nari mbiringiye kuko imanza zitabera, ariko twabaye indyarya, abariganya. Sanga umuntu yari aburanya amahugu, amasamba atarayakayigaruriraho, bashyiramo ikorasi nawe akaza kahanya. Hari n'ikintu kiri kuntera isoni muri iyi minsi, ukabona umugabo arapfuye aritahiye, we n'umugore barabakristo, asigiye umugore abana 8. Turi kumwe, asize umugore amusigiye abana 7. Ariko wajya kubona ukabona umugore mu butayi ari kurira ngo abahanuzi nibamurambikeho ibiganza ngo Imana imushumbushe. Uretse ubukunguzi, abana 8 ndi bahagije? Oya, uwo mugabo uraza mu bana 8, icyo umugore agiye kureba atazi ni igiki uretse kubeshya. Muraho neza. Muraho n'umupantekote kazi,
yirirwa yirukanga mu bahanuzi, abahanuzi babahinduye abapfumu burundu, abateranzuzi. Sengera rwose Imana ishumbushe, Imana imbere mbwira uwo shumbusho mu bana 8. Uyu ni umubyeyi cyangwa ni isarigoma? Oya tubwizanye ukuri, uyu muntu yigeze akebwa? Umugabo byibuze wenda nka 2 koko, abantu 8, 1 2 3 4 5 6. Hari ibintu tuyadushima ngo ni Imana yabikoze nkagira ubwoba. Rimwe na rimwe harimo n'amagini. Sanga igikecuru kiboheye akana k'imyaka 22 gifite abana 7 ngo ni Imana yabivuze. Muraho papadiri ko hari ibigo by'abihaye Imana. Muraho yemwe bakristo bene data, mwe mwihaye nde? Biravuga ngo mwihe Imana nk'abazuke. Niba umugabo agiye agusigiye abana 5 6 7, ntago iguhaye uburyo bwo gushaka ubwami bw'Imana no kurera abo bana, Imana ikagutera inkunga. Ariko ubu ngubu n'umukecuru arashyushye ngo arashaka ngo Imana imutabare. Muraho, haleluya. Nari niringiye kubona abakobwa birukanga mu ngo z'abasore. Nzagusura ye rwose mwene data, nzagusura. Biteye ubwoba umukobwa ukijijwe wirukanga mu ngo z'abasore ngo agiye gusura abasore, umupande kote kazi. Ngatwe noneho muri uyu mugi wa Kigali kabona abasore abanyamahanga bajama n'abakoboye, heko ukabona umukobwa w'umurokora ari ambiriye arasesengwa aje gusura abasore abajama. Imana ntikanzwe n'aya maboko nguri kuyihereza icyubahiro. Imana ntikanzwe n'imigara idafite gukiranuka, kwihana ibyaha. Ibi ntibikanze ijuru. Amen. Kuko tugezaho gushingira ibikobwa bitwite, apante kote bitarabagamo. Umukobwa baramushingira yagiye gusezera ku basore miliyoni, yaryamanye nabo, rimwe rimwe agatahana inda itari y'uwo musore. Muraho, nari niringiye ko ruzera inzabibo. Muraho yemwe, uri umusore wirirwa ubeshya abakobwa ngo uzatunga, uzabana nabo, ubarya amafaranga kandi ukarenga ukaza ukarya igaburo, uretse kubeshya ijuru uzajyamo n'iryande. Bibiliya avuga ngo mu Byahishuwe 22 umurongo wa 12 ngo hanze hazaba imbwa n'abarosi n'abakunda kubeshya. Niba uri imbata y'ikinyoma nta juru. Uri umukobwa wirirwa utendeka abasore ubakura ibyinyo, warigize dogiteri, ubonye telefone baba we amafaranga pa urayasa. Hari n'abahamagara ngo nshangazi yapfuye kandi ari muzima, cyangwa se nta n'uwagira kugira ngo uwo mugabo w'abandi amurya amafaranga. Uri umukobwa uhangaye kurya umugabo ufite umugore n'abana, uretse kubeshya ugira ngo n'uwo mugabo uriye, ahubwo uriye umugore we n'abana. Urabariye, uzabazwa ubugingo bw'uwo mugore n'abo bana baburaye, ubuyongobeza mu nda yawe. Ariko inda ziragwira koko. Mwana w'umukobwa akarya urugo rwose, umugore akaburara n'abana yariye iposho y'abandi, kandi warangiza ugafata Bibiliya ukaza aha ngo nawe ngo bakurebere. Sinigute abahanuzi batazavangirwa, wigize umutagatifu. Muraho neza. Nari niringiye ko ruzera inzabibu, turi mu mwenda. Imyaka umaze iki koko? Utangira umwaka urinde usoza wa mugabo we, wa mubyeyi we, marayika w'Imana atarakinisha kugusanga kwa muganga. Byibuze ujyanye agateremusi k'igikoma, ahubwo umurengwe warateye we. Urugo bateka kawunga, sanga umugore arimo yakintera ikirungurira. Buri igitoki naragihase. Mama shenge kiragutera ikirungurira, abandi bari kugisabira ku mavi. Muraho yemwe. Umaze iki imbere y'Imana? Uri umukobwa wo kuyobora abasore inzira ijya mu ijuru ngo bakuvomeho umucyo. Abantu bifuza umwami Yesu kubw'agakiza kawe, ahubwo abantu niba ari abasore abagabo nyamahanga baratuka izina ry'Uwiteka kubera wowe. Umunsi yaje izakugenza iki? Nimudukize. Ikintu nari nguriye gukorera abagabo batari kunyurwa abagore bashatse, ikintu nari nguriye kubakorera ni iki? Ko wirambagirije niba ari igikaruka gishima,
niba ariyo nzobe ukayishima, irindi shyuhaguzwa n'iryiki? Kugenda ureba abagore b'abandi urabashaka hiki? Mpobera neza disi we, mpobera neza. Ugasanga umugabo yegereye umugore w'abandi, mpobera neza. Nyegereza ayo mabere niba ari umukobwa, ariko urwaye intinyi, mpobera neza. Mihobero neza we. Muraho, muraho. Mwitonde, Samusoni yashwanyaguzaga intare. Turi kumwe? Yewe we, bamufungira muri stade agaterura ibikingi by'amarembo. Uwo yahuye n'igisasu cyitwa Delila. Bombe yitwa Delila yamubirindukanye inogora amajisho. Mwabagabo mwe, ko wowe utashwanyuza n'intare, nimbe bikunyuzo ndi wayicakira. Muraho, ujya kuryama ukamanura wanda bita mustikeri kandi uri umusore, ukajya kwisha akantu katangana n'urwara kitwa umubu. Atuma ubutanyica. Buriya urumva ukaze? Koya, mu busore bwawe urumva ukaze? Uri uwa fake. Niba ubona umubu ukihisha, hunga icyaha, hunga urupfu rwa kabiri. Niba umubu gutera kurara wihishe mu myenda, hunga utazashaka ubwami bw'Imana kuruta ibindi byose uri gushaka. Amen. Reba umubu utera abantu b'abasore kwihisha mu myenda ngo utamwica. Umubu ntukurebe turiya musore kabisa yandera ikofe ngapfa, ngo umubu gutinya uri umusore, ahubwo wewe ukihisha umubu. Use gukomera kwawe ukomeye iki? Amen. Ubu burinzi ubumugabo nta nari murafata imbeba ngo uhitatamure. Urumva ukaze? Ahubwo urajya muri saro bakakogosha. Hari saro zateye ugatega agahanga kawe bakakujyana ngo ni mukumba kibanga we kuguha keya. Hakaza icyo bita umufilisitiyakazi. Haba bafite inzara ngiz'ikiyoni na yangweto n'akajipo kagerumu. Niko kwikatishwaho buri kanya, yitoragurishwa udukoresho agata hasi. Umufilisitiyakazi. Satani afite tekinike. Uri umugabo, reba umunsi wafashe wiriwe wicaye aha, izi mbaraga waje gutara Satani ari kuzihiga. Umutegeye agahanga, niko ari kukwagaza ngo ari kukumesera mu mutwe. Ashimashi mukabona umugabo yakanuye amajisho uko akora ngo bari kugwakeye. Ibyo biboko Imana yaguhaye bimaze iki? Niba utashobora gufata amaboko Imana yaguhaye yarinze ngo uve muri saro wimesere, ayo aracyari amaboko. Kurinda wategeza agahanga umufilisitiyakazi. Muraho, ngo ni iterambere. Yewe we, kwirinda niko umunyarwanda aciye umugani ngo biruta kwivuza. Muraho yemwe, reba umubyizi wafashe wiriwe utanariye, abandi bakorera amafaranga, abandi bari gushaka imibereho y'isi, warangiza ukabitakaza mu isegonda rimwe muri saro. Munakunyuraho akwitsinzaho, maze rero n'abagabo boroha vuba vuba yajya kwishyura ati wampaye keya rwose 2. Mu gihe umugore akumesera imyenda akayitera ipasi, utavuga ati mada akira fanta y'agahumbi mada, uyu munsi wayikoze ne, umva wayitorotoko ishwe. Ariko umufilisitiyakazi na 5 bimusigira ngo yaguhaye keya, uretse kubeshya iyi ni keya cyangwa ubugingo bwawe bwanahatakaye. Muraho, muraho yemwe, haleluya. Shaka ikiruta ikindi, agatoko ufite nakahe? Amen. Koko babashaka abagabo mu masengesho bakubure, uryamye usinziriye, Imana yarakurinze akabari, abandi bari kubyina ibisupusupu mu kabari, nawe ujye mu kabari unezezwe no kujya kubyinira ibisupusupu. Muraho, ngo isukari majyani. Niba ufite amatsiko y'isukari majyani wagiye kubihara hepfo mu butike ntibiriyo. Muraho yemwe, ubure mu masengesho ushaka ubwami bw'Imana uri umugabo y'umudugudu, niba tureba yikuburemo. Uryama usinzira ugone usinzirire gupfa. Mbona bamwe barimo ngo mugire ngo ubwami bw'Imana ntago ari ubw'amagambo, intwarane zibugishamo. Yewe we, n'abakora Satani ntago baryamye. Indayira rihagaze ku muhanda nta mikino, Satani nta santima, yambaye mini mukonda uti imbeho yose, umuturaguza narabyinira ku nzu yawe. Abakora Satani nabo ntiborohewe. Muraho, none wowe uraryama muri iyi minsi. Reba umukatolika arazindukira mu misa ya mu gitondo kwa padiri, Musiramu arabyukira mu musigiti nawe
muraho koko usinzira abandi bagiye muri nibature tugiye gusenga rata. Amen. Nari niringiye ko ruzera inzabibo ariko natunguwe n'indibu z'iyi mese. Koko amakuru arusanga ari ababyeyi gusa, abagabo muryamye, abagabo muza nk'abaminisitire. Imana kwiri kuvuga ngo nje guhemba no guhana. Yemwe bagabo mwanze kuza gukorera Imana, basore ugasanga kurari nisa ababyeyi gusa n'abakobwa, Imana izabitura iki? Kabandi basaziye mu nzu z'imbohe. Ko Imana ishatse imishinga n'imigambi ufite byahagarara. Muraho washatse ubwami bw'Imana, mu minsi yo kubaho kwawe ufite ubuzima, Imana ikuburamo umusaruro. Koko uri umukobwa, ntabwo Imana irakurinda ku manywa na nijoro, uri umubyeyi, Imana ikuburemo umumaro. Tugiye gusenga. Amen. Hari umukobwa wambanjirije yavuze ijambo nkunda cyane mu byahishwe rivuga ngo nzi hari imirimo. Turi kumwe? Nzi imirimo nzahuba. Imana umunsi yaje iwawe ntizarangisha ngo nimundangire kwa nzi ahuba ko ariho n'intebe ya Satani ba. Nzi ko ahuba ko hariho nyabingi ari mu gicumbi cy'abada. Nzi ko ahuba hari igisasiro cy'aya irabiza ahuba aho utuyira hasi. Umunsi yaje ntizirirwa irangisha. Tugiye gusenga. Yesu ashimwe. Haleluya. Imana irababaye kuba uri umubyeyi, umugore n'umugabo mugasama inda mukajya inama yo kuyikuramo, mu gihe hariho abantu bari kwirirwa ku misozi bashaka bakajya no mu bapfumu bakabarya inka bari gusaba abana. Ariko mwe mwayisaba muri abakristo mwasamye inda mukajya inama yo kuyikuramo. Ubu nawe kandi agasaba ngo Imana nawe ngo akeneye kwimuha umugisha. Hari akaririmbo nibarabo ko kuramya karavuga ngo amfitiye zishe mu kiganza cyiwe harimo ibyiza gusa, harimo n'igiti, harimo n'inkota, kandi ni ibyiza gusa. Muraho yemwe, n'ibyago n'amakuba. Shaka ubwami bw'Imana kuruta ibindi byose uri gushaka. Tugiye gusenga. Ariko uyu mwaka nubwo Imana yavuga ngo wendera soza ngo amakwe n'ikibanza, wibaze ngo ngewe umunsi yaje kunyishyuza nzerekana iki? Ko njye ndi kuyiburanya ngayititiriza ko yaguhaye agahenge, iyo niza kukwishyuza uzamurika iki? Aka tugatekerezeho. Umunsi yakwishyuje turi mu mwenda zerekana iki? Muraho mwababyeyi mwe, ubundi bibateye isoni kugenda mwanitse amabere? Koko umusiramu utareba ku muzi w'ibere rye? Ngo ngewe ngo ntawe ukindambagiza. Ninde wagushutse ko batakurambagiza? Aha hejuru aha mu kirere hariyo umusore, hariyo umusore uruta abandi. Haleluya. Kurari Heromoni yaririmbye indirimbo y'amatundira mutaka we. Umutwe we n'ingizahabu nziza cyane, acanye ng'ukwezi kumuritse. Bakubwiye ko uyu musore azapfa gufata ibimawumawu, ibintu byose by'ibifeke. Ni original. Uyu musore akeneye nawe abirinze, abakobwa bazima, akeneye abagore bazima. Umugeni wa Yesu itegure. Birababaje kubura umurupante ko tugenda urira mu nzira ngo ntawe ukurambagiza ngo iyo voka ngo nuko utwite. Muraho koko umuneke ngo washize irambagizwa, uracyarambagizwa n'aha hejuru baracyakurambagiza. Amen. Hateye ubusinzi mu babyeyi batwite. Umuntu wari wese ari kunywa inzoga yitwaje ngo ninda. Inda we, inda zabaye inda. Byeri agatima abagore bandebye nabi. Ati vugire we, nuko uracyari umukobwa disi. Vugire, indirisha amakara, indirisha itaka. Kuki mutararikira ka peteroli? Timurarikire ka esanse. Bega abanyamitwe muraho, vuga kuri umusinzi bigira inzira, wihane uve mu byaha. Muraho yemwe. None iby'umubiri byo usabye niko ugomba kubikora. Hano harimo urubyiruko nibagira irari ry'umubiri bazajya kwiyahura mu byaha by'ubusambanyi kuko umubiri wabishatse. Muraho
bene data, hari ibyo twiyima kandi umubiri wabishakaga. Ku mpamvu ariho Pawulo yanditse aravuga ngo ibyari indamu yanjye byahindutse igihombo ku mpamvu yo kuronka Kristo. Wahombye iki? Tugiye gusenga. Amen, haleluya. Bene data, umuntu wese uri kumva ndabizi ko mwihannye, ariko nanjye musanzwe munsi. Ariko mbere ko mvuga umwenda, turi kumwe. Bantu muri kwiyambika ubusa, abadefiriza basuka ngo twebwe ngo itorero ryacu ngo idini. No, inzira ijya mu ijuru ni imwe kandi iruhije. Yewe abakubwira ngo ntacyo bitwaye, Yesu yaravuze ngo irembo rigari ni inzira ijyana abantu, abari kwinyuramo nibo benshi. Kuvuga ngo twebwe bishop wacu runaka, ngo twebwe ngo apotre wacu ngo Riziki yaragupfiriye. Hari umusumari bamuteye mu biganza. Dore Mesiya, umwana w'intama, nutumvira itegeko rye ni hasi. Oka mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose ni inyongezo. Kandi burya utongejwe n'umucuruzi, hari ntago imari zose zongezwa. Ndabeshya? Haleluya. Imari zose zirongezwa, cyane cyane imari inyongezo zijya zibamo, imari z'agaciro. Amen. Cyakoze inyanya barongeza n'intoryi. Ariko uragura amavuta ugasaba inyongezo nka kabido, ati munyongeze. Yesu ashimwe. Isukari urongeresha, hari ibintu bitongezwa. Nuko tugiye gusenga. Umuntu wese uri kuvuga ngo ndumva mfitiye Imana ideni, abari uhaguruka dusengane. Cyakoze uwumva nta kibazo agumye yicare nta rubanza. Ariko uri kuvuga ati ndi kumva ibi mu ijuru nyifitiye ideni, haguruka dusenge. Turi mu mwenda. Uri kuvuga ati data wo mu ijuru ndumva mufitiye umwenda, haguruka dusenge. Twinginga Imana mu migisha muri gushaka, umugisha watsindi ni imbabazi zayo kuruta ibindi byose mushaka. Gitare cy'Imana, ijambo ryawe ryarambwiye ngo nicyo cyatumye Imana yakunze abari mu isi cyane, bituma itanga umwana wayo, irihekura ikuraho umwana wayo w'ikinege umwe wenyine, yankoramutima imutangira twebwe abanyabyaha. Mwami, tukimara kureba twese iri jambo, hafi ya twese dusanze dugufitiye ideni. Hari imirimo tudakora kandi tugenewe, hari ibyo twirengagiza kandi bidushaka. Maze Pawulo abwira Timoteyo ngo nicyo cyatumye ngusigaza i Korinto, kwari ukugira ngo utunganye ibidatunganije. Hari abakobwa birengagije imirimo kandi yarabarebaga nko gusuka. Imirimo basinzi ntibashaka ubwami bwawe, ntibashaka imirimo izabaherekeza. Nguko umugeni ahangayikishwa no gushaka ibishyingiranwa iyo ubukwe bwageze, kandi natwe umaze igihe utubwira ngo uraje. Shoboza bene data bashaka ibishyingiranwa, bashaka ibigiye kubaherekeza, kuko tuzi igihe tumaze, ariko iminsi dusigaje ku isi ntayo tuzi. N'aka kanya impanda yavuga, guhera aka kanya iri jambo rishorere, kugira ngo no mu macumbi no mu kazi kabo aho bataha, no mu mana yaba mu mabiro mu maduka, bashaka ingingo ibarengera. Buri wese yite ku iherezo rye, akuremo iri deni kugira ngo azatabaruka adafite ikimwaro. Ubwo uzaza ugahagarara ku bicu, hazabeho kugusanganira nta pfunwe nta kimwaro mu maso y'abantu. Oya ntituzaba bo kwihisha mu maso yawe dunga umujinya ugiye gutera isi, ahubwo tuzaba bo kugusangana dushaka ubwami bw'Imana. Buri wese atitwaye neza mubabarire, abisha umurimo bababarire, Mana batarumviye umwuka bababarire, maraso Yesu akura gukiranirwa kwabo, ibyaha by'urukozasoni bababarire. Buri wese uko aguciriye bugufi muri aya masaha, imbabazi zo kumusaraba zitwikire byose. Turagushimye ko tubabariye wirengagize gupfapfana, tugukomeye amashyi kuko uri uwera.
ntacyo twagura imbabazi zawe, tuguhaye amashyi kuko uri umunyempuhwe n'urukundo rwinshi. Tubisabye data mu izina rya Kristo Yesu, amen. Imana ibahe umugisha. Aze mu rusengero yumva ijambo ry'Imana. Muraho, hari imirima itera awuzana. Bene data, kuvugana n'Imana twebwe abapantekote bigombera umunsi wose, n'aka kanya yakururuka. Twigarukire, amen. Ayitera mu murima uromboka, arayitabirira, Imana iratabira, amen. Ndagira ngo nkubwire ngo ababigisha bakunyura imbere, aba bahanuzi banyura imbere yawe buri munsi batambuka umwaka ukarangira, abavitanga ku Gisenyi hehe hose Kibungo banyura imbere yawe, aba bahanuzi Imana ibiri gutabira ngo utazagira icyo witwaza. Bene data, barahindaguranya abarimu, abapasiteri, abashumba, Imana ibiri gutabira. Wajya kubona ukabona ko ivuye Rubavu, ivuye Butare, ivuye cyangwa ugija gukora umurimo ahantu, ivuye he, Imana ibiri gutabira. Yesu ashimwe, arawutabirira, akora akazi ko kurimburamo amabuye. Ndagira ngo mbabwire ko Imana yaturimbuyeho amabuye, amen. Andi harimo abagore hano, ndikubonamo ababyeyi bakuze. Mama, kuki utambaye akanigi? Ni ubukene? Wagize ubuzahare? Buriya mu bushobozi wakabura? Oya, wabura yo kugura ishenete cyangwa amaherena? Ese kuki utadefiriza ngo ukireho meje? Warayabuze? N'ibibuye yaturimbuyeho amabuye, amen. Haleluya. Ese nabarakaje? Twikomereze. Hari ibintu Imana itigeze yemera, turi kumwe, ko biturira umwanya. Reba umwanya wo gufata umunsi wicaye muri salo baguhambira. Mu cyimbo cyabyo yabishatse ngo iyo minsi yo gupfa ubusa tuyishakemo imirimo myiza, amen. Bibiliya iravuga ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro babishakishe kwitukuza. Hano harimo abakobwa, kuki mutasize utuntu ku munwa ngo igende itukura isa n'uw'umununi? Kuki ntabyo mwashyizemo? Yaturimbuyeho amabuye. Ariyo mpamvu tudasiga inzara irangi. Ibi ni ibibuye Yesu yaturimbuyeho. Yesu ashimwe. Sange wambaye kora akamini, ngenda urambuye intoki, ntabwo wasiga inzara irangi ngo ugende uhinnye. Reka da ni gutya ngadendo, kandi barabigendera biravunana. Ibi babyita amahirwe ya nyuma. Muraho, nugushakira mu mahirwe ya nyuma. Twikomereze. Uretse kubeshya abapantekote tugira amahirwe ya nyuma, tugira amahirwe ahoraho kuko dufite Kristo uhoraho, dufite umwana w'intama. Ntabwo tugira amahirwe ya nyuma. Haleluya. Twigarukire. Imana hari icyo itakoze, ariko uretse natwe n'abagabo yabarimbuyeho amabuye. Kunywa itabi, za byeri na mitsingi, mu cyimbo cyabyo ugura ikiro cy'isukari urugo rwose rugasomaho, kandi nta mugabo ugwa mitsingi ngo anywe icupa rimwe. Ariko ikiro cyose uri umugabo wararukinyoye ukakirangiza iwawe, uzabaze iyo nda ntabwo umugore yazayishobora. Amen. Haleluya. Aturimburaho amabuye. Yesu ashimwe. Amaze gukora ako kazi, amen, ariko yaturimbuyeho ibibuye. Singabo inyuma ba pasiteri na ba mwarimu, uwamuhereza ivide rya mitsingi ngo arigerane Nyabugogo baramuhereze miliyoni. Nta n'inzoga irimo yabishobora. Abakubona bose bakumirwa. Muraho, yaturimbuyeho amabuye, amen. Haleluya. Arangije gukora ako kazi, nuko ngo yubakamo inzu y'amatafari ndende, icyo bita gusumbishwa abandi. Ubu yikorari mwavaha mwajya Cyangugu, i Butare, mukandika ati tuzabasura bene data inshuti z'umusaraba n'ikimasa bakibaga, bakavuga ati bene wacu, kandi nta mwene wanyu uriyo. Kubera iki? Mugiye muri inzu y'amatafari ndende. Yesu ashimwe. Mwajya Ibyumba, za Gatuna n'umupaka, bene data barambuka bakajya mu bindi bihugu bagasanga inshuti z'umusaraba. Nta kibazo cyaho kuba, kuko Imana iba yabiteguye, kuko mugiye muri inzu y'amatafari ndende. Yesu ashimwe, amen. Arangije kubaka ibi byose,
uretse kubeshya ni Nyamugari. Nubwo naza nimugoroba abantu harimo abantu benshi, sibwo bwa mbere nje, hari ubwo ari n'ubwa kabiri. Ugira ngo napfa kuburaho ndara kubera inzu y'amatafari ndende, atari uburanga mu nca, si amashuri, sina kandi kazi, ahubwo ni inzu y'amatafari kandi nji wawe wanakwikopesha ntago wambi bitagira amavuta. Wavuga ati umuntu w'Imana araje. Haleluya. Ashyiraho inzu y'amata gusumbishwa abandi. Amen. Ariyo mpamvu uzahura n'umurokora afite Bibiliya ukumva unyuze ku musinzi ngo mudusengere. Wanyura ku mukatolika ati buriya mwadusengeye. Wanyura ku muntu unyuza ngo buriya mwatuzirikanye. Kangahe mwumvisha abantu babwira abasilamu ngo mudusengere? Ntibasenga 5 ku munsi. Muraho. Kangahe ubona umuntu afite ishapureti mudusengere? Ariko twebweho kuko bazi ko hari inzu y'amatafari ndende, abo hanze badufitiye icyizere 100% ko duhura n'Imana rurema. Mudusengere, muyitubwirire we, mutugerereyo. Abapagani badufitiye icyizere ko duhura n'Imana. Haleluya. Amen. Turiho inzu y'amatafari ndende gusumbishwa abandi. Haleluya. Nta mafaranga ufite ariko kumva ari wese aragusaba. Urumva dufite ibyo dutanga, dutungishije benshi, tugaragara ngaho tugayitse, ariko dutungishije benshi. Gutambuka ku bantu gusa bakurana na Bibiliya ati nyabuneka mudusenge. Sibura mwadusengeye? Muraho. So mubwira ati kwa kangahe ariko mujye mudusengera. Amen. Haleluya. Arangije, urumva uyu mushinga w'Imana ni originali. Irangije ngo muri uwo murima icukuramo urwena muri uyo murima, ngo yarucukuye afite icyizere 100% ko uru rutoki rugiye kwera ibitoki, ntabone naho abishyira. Vuga ati umugabo utarara mu kabara anywa inzoga, umugabo utarara fana Rayon Sport, za Manchester na za PL zose, birumvikana azajya aboneka mu rusengero. Amafaranga yakagiye mu mupira byibuze azajya nogira no mu bitaro, abarwayi baboneho agasukari. Aya mafaranga yakagombye kujya gukoresha Madrid, azajya agera no mu nzu z'imbohe. Yarazi ko agiye kubona ibitoki kazabura habikwira. Ariko dore ikibazo, aranyarukira mu rutoki, aranyarukira muri korali, agasanga ari intambara ni zose, amagambo macakubiri n'inzangano nta wasura undi. Yanyarukira ahandi agasanga na makimbirane mu bakirisitu, agasanga bamwe n'abajama, abamanyura amazi, abasinze njyaya, abasambanyi. Uko aje gushaka agatoki agasanga abagore bamwe bararya imifuko y'imiceri byabananira bakabimena muri pubere, baturanye n'abatindi batabadahiraho. Kandi Imana yaraguhaye umufuko w'umuceri, birirwa ubyinira ahangaha ngo iguhe umugisha, w'ikisi kuri igisambo. Muraho neza, iguhaye umufuko w'isukari kabishwe mu rwara za diabete. Nukuri kose koko ugotomeye umufuko wose boshyisiha murinze murangiza, uraje hano ngo ribagusengera iguhundi w'ikisi wagisambowe. Koko mufuko wose 25 kilo haburemo n'irobo waherezaho umutindi. Yesu abure gusoma kuri yo sukari. Muraho. Koko uburi umuntu Imana yagiriye neza, muririmbana muri korari, umukire nabyara ufata imodoka upakira ibitoki, imiceri, ibiki byose ujya guhemba umukire, umutindi nabyara mu muhorohoze tarapfapfuye. By'ubushuti biragoye. Muraho. Nari mbiringiyemo kwera inzabibu ko muzera ibitoki, ariko uko nyarutse sanga ni ibikoma gusa. Nuguhimbaza ngibi byo dusigaranye, nta musaruro, nta gatoki. Sanga ibigore biraca inyuma y'abagabo, yakubakiye abandi bakobwa yarabahejeje iwabo. Hari abakobwa bahendahenze Imana, ariko se agatoki gusangana muri urwo rugo nakaye kubiba amacakubiri k'umugabo ahangayitse ku bwawe. Muraho. Abiwabo umugabo baraza umugabo ntasinzire.
none se yewe muramukazi yakora ku gitenge induru ikakora ku munwa ngo imyenda yose yashaje. Ese ko none se yewe ko yaje ibitenge byose akabimara kandi ari kamwe yakozeho. Imana yakujyanye ngo itabaza ngo babere umucyo. Iyo famiye nubwo ari abapagani barakwanze, yakujyanye ngo uberere urukundo, yakujyanye yo ngo bagaragarize ko uri mu mwuka w'Imana, bivuze bahinduke. Ariko dufite ikibazo cy'ibigore by'ibirara. Muraho nari niringiye mugore wambara ubusa, sanga mu ngo bambaye za mini, urushije ikimara ijya gutega nijoro witwa ngo urumukirisitu. Amen. Ko Imana yakubakiye icyo yibagiwe gukora ni ikihe? Ko umugabo yakwemeye ko atakwanze, bene data urinda wambara ubusa no muri kariti uri umubyeyi uretse kubeshya, umusaro wawe ni uwuhe ku buryo ugenda wanitse amabere? Muraho nari niringiye. Ariko tutagiye kure, bene wacu tujya tubona abasilamu. Muraho kangahe muhuye nabo habe no mu bukwe bambaye amasengeri. None dutunze abagore babajamo, sanga yambaye isengeri amabere yose ari hanze. Kandi ubwo ngo urumurokore wuzura umwuka wera. Ibi bikabyo barabigira. Ibi bintu urabibonana, ariko bibwiriza kwiyubaha bakagaragaza uwo bakurikiye. Muraho kangahe mwabakobwa mwe mubonanya abamasera ijipo ziriho pasura, amakanzu yuzuyemo pasura, bareba mu ntege no mu bibuno, uretse bo ari bo natwe abakagombye kwiyubaha ni bande? Harya ngo muri kwanga za rukubita ihuku, rukubita imbwa, dore rukubita imbwa zikagenda. Muraho neza. Bene iyi myenda ni originali, yitwa ngo ntumbiteho mukiza. Imyenda iratangira umwana w'intama, Yesu agakatira iwawe. Uyu mwenda wawunganye iki uretse kwambara ubusa? Abasore bari kwambara ubusa, sanga yambaye ngo ni icupa. Uri umukirisitu ry'igaburo ryera ujya mu icupa, koko wishyira mu icupa, ubwo uzajya mu ijuru gute warageze mu icupa? Muraho ubuse nujya mu icupa byeri bazayishyira he? Urwarwa ruzajya hehe? Mitsingi bazayishyira hehe? Abasore bari kwipakira mu macupa. Muraho nari niringiye, nari mbiringiye kuri urutoki ruzera inzabibu, ariko ndi gutungurwa n'indibu. We indibu zabaye indibu, nta mpinduka, nta gatoki. Muraho neza, turi mu mwenda. Muraho maze tukagira amabandi. Imana yagutiza akazi muri kompasiyo, abo kumenya imfubyi, abapfakazi, kandi ugasanga ikintu gikorayo ni ikirokore, agafata abana be akabandika mu cyimbo cyo kwandika imfubyi. Ugasanga umuntu aje gushima Imana ngo yari yaramubwiye inzu yayimuhaye, ari imitungo y'imfubyi yishyizeho. Muraho iguhaye akazi, ubu muri kurana harimo abafite diplome ngo barashaka akazi, ikujyanye mu rukiko, mu bucamanza, mu buyobozi bwa leta. Ntutinye kurya ruswa kandi warariye igaburo ryera, warumvisha ubutumwa bwiza. Nari mbiringiye kuko imanza zitabera, ariko twabaye indyarya, abariganya. Sanga umuntu yari aburanya amahugu, amasamba atarayakayigaruriraho, bashyiramo ikorasi n'abakaza kahanye. Hari n'ikintu kiri kuntera isoni muri iyi minsi, ukabona umugabo arapfuye aritahiye, we n'umugore barabakirisitu, asigiye umugore abana 8. Turi kumwe, asize umugore amusigiye abana 7. Ariko wajya kubona ukabona umugore mu butayi ari kurira ngo abahanuzi nibamurambikeho ibiganza ngo Imana imushumbushe. Uretse ubukunguzi, abana 8 ndi bahagije? Oya, uwo mugabo uraza mu bana 8, icyo uwo mugore agiye kureba atazi ni igiki uretse kubeshya. Muraho neza, muraho